none se bro aha nahese nino nzara mwana bro wanje nese wowe uri gutaka inzara muri izi karitsiye mwana ko nzirimo bundi kurya ahubwo sasa wewe ndi kubona uri kunera umwanya kanze nico mu cyewe nabizi muri kumbwira bro ajya tuma abantu bakaritsiye se karuko mwabaye mwacishije ubu ni inzara irimo irakiruka uramenye ako kantu ni kabi Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. Ako sha nkubwo uri kujya. Onje ni akure wanje gera nese nje nawe turaziranye. Hanyuma kucise feri wakomeje ukagenda. Sha impamvu rero ngubonye nkagaye bwo bwa mbere nari mbonye imbwa igende n'amaguru abiri mu muhanda. Niyo mpamvu magazi. Cyangwa ubonye ngenzi yawe. Will you keep quiet? Na urabizi ko ndi gitangaza se. Uri gitangaza nka Bruce Melody kuko ndi kubona mufite imitwe imeze kimwe pe. Aho ufite ipfufu nk'irya Deben. Yewe mbega gatwe ni nka ka Bruce Melody neza reba inyuma. Nawe reba inyuma turebe. Kandi ukore turebe da. Igo yamubanye igo sha ndabona utenga wa mukobwa bwiza yaririmbye ngo bitamarita. Weho nuko nakwihoreye nkareka kugutuka naho ubundi bamwe bajya bafata ku matwe ariko ndi kubona bafata ku mabinga. Ngo bafata ku mabinga nimbure nanjye bafite aho bafata wese bafata iki ko bafata utugufwa. Umuntu aba yiturije muri karitsiye naho ubundi cyangwa bagiye kureba abantu bahorose muri karitsiye so waza mu bambere bro. Ko kibonke we. Sha yewe simvuze ko ndi kibonke ariko wowe uri kibonke. Bonke ni so wagutaye akajya kuragira inka. Iyo warihe bro mu migori. Imburu wanjye arahari we nta nuhari. Ako tuzafata akavuga nk'enyokosha. Icyo nicyo nashakaga kuvuga. We panga umunsi duhure nkukupite umva. Wallahi mama wazakubona avuga ati uyu naga ari jirinzi pe. We udupanga umunsi. Bro nuko aho kuri kuvuga umunsi we. Umunsi we. Ejo nzagukubita bro. Natana ko cyangwa gukubita uyu munsi kandi nshaka kugukubita. Ikibazo nkwishe wabura n'umuntu gukingura. Ikibazo saho kunshingura ahubwo we urahafite. Ahubwo kanzanje banunganyisha kuko ndi kubona ari ugiye kunsimbura ukajyamo bro. Aho abagabo basezeraniye niho bahurira. Ejo tuzahurira hano ureye ko natakunyura. Oya sinshaka kugukubita hano byatsi bro. Sinshaka kugukubita bakabura n'amagufwa yaho yaburiye. Tuzaje ku butaka asenye neza arantu nzara ku gatare. Nzaguhanyoko. Waretse nka gukubitira mu byatsi kugira ngo natazawukubitira mu bitaka ugasanga wasize ubuzima. Urumwara ubuzima nta kibazo ahubwo bwawe bwo kutari kubuvuga. Kubera yuko nje nta n'ikindi nshaka gukura kuri isi y'abazima. Ako bundi waretse tukabisoreza hano. Reka tubisoreza hano munyuke ibyo uri kwivugisha ubireke. Bro wa mungani nuko ari ahantu nari ngiye naho ubundi nakakunyukiye aha ngaha. Iyo barakubita ugashyurwa is okay. Ari ahantu ngiye. Naguhanyokosha. Nakubyagiza nuko uyu munsi ari no. Sawa tuzareba ejo sha.
nanjye nkakubwira ibintu bizima ukabya. Yego boss kowe. We ntabwo uri ingegera cyane ariko ufite icyo gukora. Siniba ndingegera ameze nk'aho umutekamitwe n'ubugofero n'ubukaruvati akomana kubimbwa naho bihera. Ahubwo mubwira icyari gitumye nicara hano. Ni kimwe no kumbwira ibyo uje kumbwira ni ikindi. Ahubwo se kukimuca utundaritse utuninyo twawe hano. Ngo tukana ngo tugi utunyo. Sha wo tukana no wakwise gatonyo. Amasina aranagwira. Umuntu w'umugabo. Nawe urabizi ko ndi umugabo se. Aka nabugabo bukurimo nayo masoso nk'aya matara. Awadi yo gutukana bazayiguhe pe. Ubundi tubipfiki. Gisenja mpfiki nimbwa. Aburupfiki nazo. Yewe. Gise ntago nta kintu napfa nawe. Icyambere akagabo kabyushye nk'intumbi. Nta kintu navugana nako. Nayo mano wajyana abuzukuru ba nyamwe. Vuga niki nawe? Mani reka nkubwire ikintu kinzanye hano nzanywe n'ibibazo none nawe uri kunyongerera ibindi bibazo ubwo se ubwo kuko mana yanjye. Yo waskwase ibyo bibazo rero akaba bitura Yesu. Wanje ngo ngire inama si ngombwa ngo bikemure ngire inama. Nago ndi umujyanama. Yesu akushobora no kuba wowe da. Amugabo numvugiremo onsanze hano niturije. Nago nje nakubera umujyanama nago nje mbere umujyanama w'abateka mitwe. Igabo bitumvikana shamani. Ye ndumvikana ikina no mubyibo nkwavuga. Reka ndeke kugutuka kuko naba nkurenganyije. Wanutse byarangiye igisigaye nukunkubita ahubwo. Naba nkuhora iki njya ndwana na korogati. Wakitonze basi ukanyumva bwarime njyewe nkikomereza imihanda yanjye nkigendera uko byacana. Icyambere kukumva ni kimwe no kukuvugisha ni ikindi. Je reka nkubwire so wambwiye ngo urashaka ko nkugira inama. Kibundi nge reka nkohereze rero. Nge bundi inama yanjye abari senyise. Ubwo iyo nkugira inama ya kigabo abigihumbi. Uri kumva turi guciringa nk'abantu b'abagabo gahombana mano. Koda gahombana mano se. Weho nyine. Ako ubugabo babwambaye amabara nk'aya karoti ubundi nta kintu njye mvugana n'imisego. Yego si mwisimbwa ahubwo mwise umusego. Urumva nagufashije ahubwo reka nkubwire ngewe rero. Nakubwiye kuno twabigenza reka duciringa. Gabasi mane ni nayaguhamwe rero. Reka nkubwire. Uramane ni 5. Sundi senkana ramari ikibazo cyane nayo nayashizeho. Ikibazo mfite. Hari umuginga bitwa Jiri amereye nabi turi guhura kifora namubwiye ati mfite imbaraga none ikintu nshaka kunkorera nyigisha agatekinike gato kitoko ku buryo nzakamukoma akahita nyababyeyi so zaje kungisha inama yese yangu kidogo banza wapi nta muntu wishyurwa mbere yuko akora banza umbwire ndakwishyura mugabo ngiye kugufasha ako wibuke ko nari so humura nuteze no kuba papa sinawo papa wawe oya nanu urabona tureshya umbyaye nta nubwo nabyemera nakwihakana aha ibyo utangiye kuganira nabi wowe uzamucunga kubite munsi y'ururimi munsi y'ururimi waje ese ubwo turabigenza dutera ako ngira kubwiye ko ndibukugira inama munsi y'ururimi reka nkubwira ngiye kukugira inama siko nakubwiye uri kumva ese uri kuvuga cyajiri kimwe gifite ibigoyi bimeze wajyana urugaki rwarundi bimeze nk'urufu kiranda kizi kiranda cyo cyakuzengereje asigaye nasambana kubiri kuko kira kigo giduriye hari imbere none kirangije kiba kirambwiye ngo hari akantu ngo kigiye kumbwira murahuye turahuye duhuriye imbere kirangije kirambwira ngo hari akantu kigiye kumbwira neza amatwi nako neze yombi uri kumva neze yombi amatwi niyo mvuga ndangije uri kumva njya kumva ngo kiratambitse ngo kiragiye ni cyajiri kimwe gisa nk'igisiga rero reba indeshyo ye mbwira ndakubitahe mubwira hano uri bukubite uriya rero kumukubita urabona uri mugufi anatandaraje wahagararamo nanacamo reka nkubwire ubundi abantu si ujya wumva se ngo abantu barebare bakubitwa neza baravo irambwa yo ntago ari ibonze wape we ese uko sida yamwishe yirirwa mu ndaya ntago iyo nama uri kumva ntago nkuciye intege uri kumva nabize ubugabo bugufi nyabureshya nk'ibikeri umuntu akubwiye ntago mwakumva ntago nkututse kuko ntacyo dupfa uri kumva reka rero nkubwire
urabona cya Gilbert nako cya Jiri Ni niko kiyisarama byisha urabona ni kirekire uri kumva ni muremure none ukuntu rujya rugenda rwageze gutya ibiboko uri kumva nibyara nk'ibyasakabaka rero reka nkubwire ikintu cya mbere ugomba gukora uri kumva ako mbere na mbere wibuke ko nari so ugomba kumpesa ikintu cya mbere ugomba nanjye nakubwiye ngo ni waba papa ikintu cya mbere ugomba gukora uri kumva urabona iyi nsina ugiye igiti kwa Gilbert ntabwo rwagize igiti iyo igiti ugiye kugitima na yamanye ntabwo yaba igiti igiti ugiye kugitema ntabwo ugihera hejuru ahubwo ugihera hasi kandi urabona rwa Gilbert nako rwa Jiri harya siko rwiyise urukumva urabona rurareshya nk'umunara w'ikanani urukumva reka nze nkwereke uburyo ruri bukigenza cya Gilbert nta n'imbaraga kigira burya abantu barebare nta mbaraga bagira nta mbaraga agira nzamukubita ni ukumubara na rirajuga ukagira ngo ajunditse vuba nawe mbwira inama guca hakurya no hakuno ako se waretse nkakugira inama ingira inama ariko wingira amagambo mwese waretse kuncamo njyewe tuza wumve ibyo ngiye kukubwira uri kunyurekamo sawa kunyurekamo kandi abantu bagufi ntago mwumva wagukirira ngo uri mugufi wababara reka nkubwire wateze amatwi mbwira ngo wayateze oya ntago natega ngo nkubita ahubwo ndi kukumva nutambwira ngo wayateze nta nama nkugira wateze amatwi ni wayateze ubwo byagize nyine byagize biragira ibiki byagize mbwira ngo wateze amatwi yagiye nyine ubwo ndi kukumva okay ukuntu ugiye kubigenza mbwira ngo ukuntu ugiye kubigenza ukuntu bigiye kugenda ugiye kumufata ndamufata ukubita ingumi mu bugabo bwe ngo pa urya oya urabona wowe uri mugufi n'umundi niyo Gilbert yahagarara yagucira mu mutwe ntiyaba kubona ntabwo ngututse uramuhagararamo mu nzu uri kumva ujye mu bugabo bwe pa usubiremo ubwo urumva ingumi ziravuga papa oya se icyambere se sare bababara papa urakoze kungira inama nese reka nkubaza oya inama oya ariko nimukigire abanyamugisha kuri ariko inama kungira inama si duhura kwirigara nkagukubita kandi akasha ntago ngira neza sindi Yesu reka nkubwire wa mugabo ayo marigara umbwira uri kumva narigara data yubatse reka nkubwize ukuri shyira mama wawe hano niyo mpamvu utari bume mama wawe nyogokuru wawe Will you keep quiet? tonde nyaguhe rero ndabona ngumye no gutongana nawe wasanga buretse nshaka ibuye kwica umuntu bakume ngenda kwica bro ndakwica izi ngumi sha muri Jackie izi ngumi nubwo natareshya nawe bro ndakwica nanjye mfite izanjye jewe ndakukubita wowe bakume ndakwica bro jewe bakume sha oya amabuye nahere mu uramuhagarara rukumva ujye mu bugabo pa nama ziragwira